kuvuka ugasanga warabyawe n'abapfumu ni umwako. kuvuka ugasanga iwanyu baraguza ni umwako. gupfa udakijijwe uwo ni umwako urenze iyi. ariko turashima Yesu waje waca akica umwako. ibikubuza amahwemo Imana ibikubite. ayiwe nkubitira igini Imana Kubita ibirwanya Mana. nkubitira igini Imana Kubita ibirwanya Mana biwe nkubitira igini Imana Kubita oya ibirwanya bikubita nkubitira igini Imana bikubita. aho muherereye hose inshuti bakunze urugendo TV, mbanje kubasuhuza cyane dukomeza urugendo rwacu, ariko nanone nk'inshuti z'urugendo TV cyangwa se nk'urugendo TV twifatanyije n'abanyarwanda kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kuri inshuro ya 27, dukomeza urugendo rwo kwibuka kandi twiyubaka nk'urugendo TV. Kuri screen za telefone zanyu cyangwa za mashine zanyu murabona umuryango n'abakozi b'Imana, n'umwana na papa we baje bagaragara iminsi ishize mu ka video bari kuririmba ngo nkubitira igini Imana. Abantu benshi nzi ko mwagiye mubona ko ka video. Uyu munsi rero twabazanye no ku Rugendo TV, tugiye kuganira byinshi, dukomeza kwihanganisha abantu bari kureba ikiganiro, ababuze imiryango yabo, mukomeze gukomera kandi mukomeze rwa rugendo rwo kwibuka mwiyubaka. Ikaze ku Rugendo TV, muratangira mutwibwira. ndabasuhuje inshuti aho muherereye hirya no hino, abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abadiaspora mwese nimugubwe neza. Turabizi ko hari benshi badukurikiye, Imana ibaha umugisha. Amazina ni Jean Baptiste Hakizimana cyangwa se Jean Baptiste Papa Boringo. Ndi umugabo mfite abana barenze umwe, mfite abana 5. Uyu munsi nezerewe no kuba ndi ku Rugendo TV. Imana idahana umugisha. Hirya hari undi mupapa, bize bite Boringo? byiza. Amazina banyitana kwizerwa Boringo, niga Mountain Primary. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Twakinjiriye mu karirimbo gatoya ku kuntu Yesu yishe umwaka harya, Yesu yishe akantu gatoya. kuvuka ugasanga warabyawe n'abapfumu ni umwako. kuvuka ugasanga iwanyu baraguza ni umwako. gupfa udakijijwe uwo ni umwako urenze iyi. ariko turashima Yesu waje waca akica umwako. dukurikije zakarande na zakavukire zacu na burengezi n'ubutabazi twari dufite, uretse ko Yesu wacu yahagobotse abaraba gupfa muri we aduha ubuzima. iryo ni ishimwe rimbuza kwiyumanganya, shimwe Yesu waje iwacu. dukurikije zakarande na zakavukire zacu nta burengezi n'ubutabazi njye nari mfite, uretse ko Yesu wanjye yahagobotse njye uwari gupfa muri we mba mbonye ubuzima. iryo ni ishimwe rimbuza kwiyumanganya, shimwe Yesu wishe umwaku. Abantu bose badukurikiye, twese dufatanye dushime Yesu wakwiciye umwaku mu bihe tutazi, ariko wowe wibuka n'igihe byabereye cyane. Uyu n'umuryango twakiriye ni Boringo ndetse na papa we nabaririmbye mu ndirimbo zo guhimbaza Imana. Ni ibintu byiza cyane. Uyu muryango nje waranshimishije cyane. Ugiye kumbwira ku mateka yo gutangira kuririmba n'uburyo Boringo wabimwinjijemo. Ese mwabyinjiremo rimwe cyangwa yasanze uririmba ubimwinjizamo? Sawa, Imana ibaha umugisha. Boringo n'umwana, urumva ko nge kubirebana no kuririmba nayo mpamvu tuvuze ngo Yesu yishe umwaka. Ntabwo nzi amateka ya buri muntu, ariko kuyanjye ndumva kamvugaho gatoya. Nge nagiye kumenya ubwenge ngana na Boringo banyigisha kuvuza ikinyuguri. Sinzi wenda bankurikiye ikinyuguri iyo mu Rwanda barabyumva, ni ikintu cy'igicuma bakiragamo utuntu bajegeza. Noneho uko niko banyigishaga kumvuka mu miryango irimo imandwa. Nge ndi mwene kaza bakarutore mu Gasana Rutebuka. Noneho muri ibyo bisekuru hari ibyo wenda hari icyo abantu bahise bumva cyane nko mu majyaruguru babyumva, hariyo ibintu by'imandwa baterekera nkura muri ubwo buzima. Noneho
muri ubwo buzima nta hantu ibintu birebana n'iby'ivanjiri n'iby'ijambo ry'Imana nta hantu byari biri muri icyo gisekuruza. Ariko igihe kiragera, nibuka ko data yajyaga akunda gucuruza ibintu by'itabi noneho biteye ubwoba, harimo urumogi, noneho hakabamo n'itabi ry'ibikamba, aryikorera. Ndabyibuka yajyaga anyikoreza itabi tuva ahantu bita Kivuye hafi y'umupaka, tukarizana ibyumba, ikindi gihe tugakomeza Gihengeri muri Bwisige n'amaguru twikoreye itabi. Noneho icyo gihe nanganaga na Boringo. Mu by'ukuri mvuze ngo wari umwaku, aho umwana angana gutya atangira gutozwa kwikorera itabi arinywa, bwari ubuzima buteye ubwoba. Ariko nyuma impamvu navuze ngo Yesu yishe umwaku ni uko ayo mateka Imana itayarebyeho, ni ukwingirira neza, birangira muri njye ngiye kumva kuko nawe itabi ry'ibikamba, mu itabi ry'urumogi, nkajya nkunda gucuranga ikintu bita umuduri. Nkacuranga umuduri, habaga ibintu byo bakunda kubyina cyane, nanjye nkabikora, nkakunda kubyina. No mu ishuri abo twiganye primaire barabizi, narabyinaga cyane ncuranga umuduri. Noneho muri ubwo buzima ayo mateka ateye gutyo, bigoranye mu muryango wacu nuko byari bimeze, inzoga n'ibindi byinshi, nkikorera akanyanga nambaye, hari imyenda twiganaga primaire ya kake, wenda abantu bize icyo gihe barabyibuka. Noneho nambaye imyenda ya kake muri ubwo buzima, noneho nkajyana na papa ahantu bita mu Byorero hafi ya Uganda, nkajya ahantu bita Muguri yuza Uganda, twikorerayo itabi. Noneho nkazana, nagera ku mupaka bakanyohereza imbere nambaye imyenda y'ishuri ya kake, harimo akajerekani karimo kamwe ka litiro 10, harimo kanyanga, bagashyiraho itabi nyuma akazengurutse bakama nkikorera. Nagera ku mupaka bakabona nikoreye itabi ry'ibikamba, ariko imbere harimo kanyanga n'urumogi. Noneho nkabyambutsa gutyo, mbaho muri ubwo buzima, ntangira kunywa itabi gutyo, ibiyobyabwenge birambata nkiri mutoya. Ariko igihe kigeze nza guhura n'abantu basenga, banganije ijambo ry'Imana, numva nanjye ndi mu ndushyi. Ntabwo akanya nahita mvuga mu buryo bw'uburushyi, ariko burya indushyi ntabwo itinya costume. Umuntu ashobora kuba yambaye costume kandi ari indushyi. Umuntu ashobora kuba afite ubuzima runaka, ariko mbese kuba indushyi, umuntu ashobora kuba indushyi kandi afite diplome, afite degree, ariko ari indushyi. Ariko ndashima Yesu uruhura abantu. Noneho birangira bwa burushyi nari ndimo bwo nduhiye muri ibyo biyobyabwenge n'itabi, birangira mpuye n'ijambo ry'Imana, mbanje ku rusengero, ntangira kugenda nitinya uko bukeye nuko bwe, Imana igenda intinyura. Birangira abantu bari banzi kera barambwira bati ko kera waririmbaga, kuki utinya kuririmba mu rusengero? Noneho muri njye hamwe no kugenda nasenga, agiye kuma numva ya mpano nakoreshaga ndi mu bintu bidafite umumaro, mbona iviriwe n'umucyo, ntangira kuririmba mu rusengero. Ntangiye kuririmba mu rusengero, ntangira kuba umutoza w'abana ku rusengero, nigisha abana kuririmba. Mba muri ubwo buzima nigisha abana kuririmba, ubwo ntangira gukora guhimba indirimbo, nkajya nzibika, izindi nzigisha abana gutyo, nigisha abana. Ubwo icyo gihe natangiye kwigisha abana 1996. ubwo 97 muza amateka yabaye mu gihugu cyacu, ndetse nko muri kino gihe bwo iyo tubigezemo buri wese ahita yibuka akumva ibyabaye habaye ikibundi, bigatuma umuntu muri we agira, birashoboka ko nta muntu n'umwe mu gihugu cyacu uyu mwanya witaho agaciro, kuko ibyabaye tugerageza no kwigisha n'abana, kuko tujye twemera ko turimo dusaza. Burya umuntu abyaye 2, 3 aba arimo agenda asaza. Tugomba kwigisha abana amateka y'igihugu kugira ngo nibura ibyabaye bitazongera kuba. Icyo gihe nari umwigisha w'abana ku rusengero Ecole de Dimanche, nkajya mbatoza ijambo ry'Imana, mbatozeza gukunda Imana n'umurimo w'Imana. Icyo gihe nari nkiri umusore, navuga ngo nari nkiri umusore, ariko sinari mfite imyaka ingana, nafite 17, ndabyibuka 17, icyo gihe 9, 6, 7, birakomeza 9, 8, ngera mu mwaka w'ibihumbi 2003, hanyuma 2004 muri nge numva noneho ko ya mpano yo kuririmba ishobora kwaguka. Icyo gihe nibwo ntangiye n'ibintu bya fiançailles, noneho ndarambagiza nyine, birumvikana nyine kuva mu busore ujya n'urugendo rurerure cyane. Ubwo n'ubundi buhamya
ndetse umuntu ashobora kugira amatsiko ngo kurambagiza byagenze biti, nyine n'urundi habayemo ko iyo umuntu arimo arambagiza gukunda no guhitamo n'inde twazabana twazubakana urugo, umuntu atekereza byinshi cyane, ariko nuko Imana icira inzira yemera ko ngira uwo nkunda. Ntabwo uwo nakundaga ntabwo ari we nabanye nawe, hari uwo nakundaga numva ari we tuzubakana urugo bitewe n'imyumvire yanjye icyo natekerezaga, ariko birangira Imana inyemeje uwo tugomba kubana. Ndashima Imana ahubwo ko ari we twabanye. Iyo ntabana n'uwo nguwo hari wenda ibigeragezo n'ibindi nahuye nabyo, wenda uwo wundi ntiyari kubyihanganira, kuko ni urugendo rurerure kugira ngo ngere aho ngeze uyu munsi, habaye urugendo rurerure cyane. Hanyuma 2007 nibwo nagiye kwiga ishuri rya teoloji, nigamo imyaka 3. Hanyuma urumva nari narashatse, aho naho kugira ngo umuntu abyare harimo ubundi buhamya, ariko kugira ngo menye ko umwana azaririmba, menye ko cyane ku kiganiro cy'uyu munsi, menye ko umwana azaririmba byaturutse he. Icyo gihe nigisha abana najyaga nsura ababyeyi mu ngo, nanjye nari nkiri muto, urumva mu myaka 18 19 gutyo 20 gutyo. Icyo gihe nanjye nari nkiri muto, nasura abana, ababyeyi bakabona uburyo nkunda abana, noneho babura icyo bampa cyangwa se wenda mu buryo bwo kumfasha no kumba hafi, hari abansengeraga bavuga ngo Mana, uyu mwana udukundira abana, igihe nikigera uzamuha urubyaro, kandi uzamuhe mu rubyaro uzamuhema abana bakubaha. Nkumva nta mbaraga bifite, nkumva kukubaha Imana, nkumva n'ubundi umuntu wese ubyaye abana arabatoza bigakunda. Ariko igihe kigeze ndimo nsenga, nuko Imana irambwira ngo kubw'umurimo wanjye wakoze mu rubyaro rwawe nzahagurutsamo impano idasanzwe. Mbyumva mu buryo bw'ubuhanuzi, ariko sinamenya ngo bizakorwa ryari. Hanyuma mbyara umwana wa mbere, uyu ni umwana wa kabiri. Mbyara umwana wa mbere ndanezerwa, ndavuga nti ubwo avutse ari umuhungu n'uyu nguyu. Igihe kiragera nafite gitari mu rugo, nkumva yafata kuri gitari. Ubu ntayo mfite nyine, ariko mbese nkumva umwana afata kuri gitari, ayicimirya agira gute, noneho no ku ishuri kubera kumushyiramo kumuhata ibintu bitamurimo, ku ishuri ubwenge burabura. Noneho mpita mbona ko ari ibintu ndimo atari byo, noneho ndaceceka ndatuza. Hashira igihe tubyara umwana wa kabiri, ari uyu nguyu. Uwa mbere afite imyaka 15. Noneho ubwo havutse uwa kabiri, ntabwo twibazaga ngo byakorwa gute, dutegereza tutazi ngo ninde iyo mpano Imana yavuze bizaza muri indi. Noneho uyu mwana nkafata gitari mu rugo, tukaririmba na madamu gutyo. Nari perezida wa korali muri paruwasi ya Byumba ku mudugudu biti Rwambona, nari perezida. Icyo gihe ndi muri korali, uyu mwana yari umaze kuba 2 hafi na 11. Ndi muri korali, uyu mwana yari afite icyo gihe afite imyaka ndumva ari 2 n'igice hafi 3 gutyo. Noneho madamu twajyanye nyine muri korali nk'umuyobozi ndi imbere, uyu mwana aza kugenda kwa kundi abana bato basa nk'aba ubona kenshi usanga bakunda kugendagenda ukuntu. Abageze ahantu hari ingoma, ageze ahantu hari ingoma imwe y'uruhu, abavugije ingoma, avugije ingoma, ariko avuza ingoma n'ubundi turi kurepeta. Noneho twe dukomeza kurepeta ngira ngo ni umuntu mukuru uri kuvuza ingoma. Twamenye ko ari umwana, ari uko akomeje kuvuza, kandi twasoje repetition yasoje. Umukecuru umwe twabanaga muri korali w'umunyempano cyane bita Mukarusagara Pascasia, ahita avuga ngo ngo uyu mwana azaba nde. Agira amatsiko, nibwo yavuze ngo muzane musengere. Aramusengera, amusengeye numva Imana, ijwi ry'Imana riranyibwiriye ngo uyu mwana niwe nakubwiye. Ubwo bibaho gutyo, igihe kiragera maze kumenya ko ari we, nacuranga akamvugiriza ingoma mu rugo neza. Nacuranga indirimbo wenda iri muri zuka, agahita avuza ingoma bikajyana, naririmba ikinimba bigahita bijyana. Mbona mbese ko umwana afite iyo mpano. Noneho nyuma nza gukora repetition, ndi kwitegura gukora album yanjye ya mbere, ndimo nkora repetition. Bashiki banjye batangira gukora repetition, arabaseka, aravuga ngo mwageze ngo se ngo Kigali ngo niko barepeta. Ati ngaho atangira kubarepetesha, abakoresha repetition afite imyaka 3. Ubwo repetition bararepeta, ariko nkumva ntabishyikira ko namushyira hafi, kuko nabonaga ari mutoya, icyo yavugaga n'uburimi. Noneho tuba twimukiye i Kigali, noneho mvuye Byumba ngeze naho i Kigali,
madamu muri iyo minsi ategura kujya gusura ibyumba, bihuza n'uko bantumiye ku mudugudu wa Biryogo hano muri Kigali. Icyo gihe none bantumiye ku mudugudu wa Biryogo, mpagera nk'umuvugabutumwa, ariko kuko nta mukozi nagiraga mu rugo, uyu mwana mbura uko namusiga, ndago sinamusiga mu rugo, reka ngerageze nibura ndebe ko hari icyo nakemura. Umwana mwambika neza, tujyana ku rusengero. Noneho tujyanye ku rusengero, mbwira abadiyakoni ngo muri bahana mwicaze uyu mwana atagira ibyo ahungabanya, nk'umubyeyi wese nk'uko yabigenza, mbese bageze mu iteraniro. Abadiyakoni baramwakira, bamushyira ahantu mbese mu iteraniro. Noneho iteraniro riratangira, turasenga, tugira ibihe byiza rwose nk'uko amasengesho cyangwa se amateraniro y'abarokore ajya agenda. Turaririmba, baduha umwanya wo kuririmba. Noneho kuko bari babanje cyane gusenga, bageze mu byifuzo, uwari uyoboye amasengesho aravuga ngo numvise umwuka w'Imana mpata ngo uriya mwana wicaye hariya akayakana ngo niko karasengera ibyifuzo. Noneho mbona uwo batunzeho intoki, mbona ni Boringo. Uyu mwana utarasengera n'ibiryo iwanjye mu rugo, uyu mwana agiye gusenga ibiki? Noneho numva ni nko kunkoza isoni, ndavuga si Imana yo irebye mu giterane, ndi umushyitsi watumiwe, umwana wanjye niwe Imana ibonye urasenga, konzi ko ntabyo azi, ubu arasenga ibiki? Ndavuga ndeka noneho kandebe niba ari Imana ibivuze koko, ubwiza uko biri bugende. Bamuhereje mikoro, umuyobozi amuhereza mikoro, igiseke kimwe nyine cy'ikibo igiseke, abantu benshi barakizi mu muco nyarwanda igiseke. Noneho bakimuhereje kugifata, urumva mu myaka yari afite imyaka 3 n'igice, kugifata igiseke ntabwo ubwo abantu hahita haza abadiyakoni babiri, umwe afata hirya undi hino, uyu mwana afatishaho ukuboko, yarasenze asengera ibyifuzo, yirukana abadayimoni mu giseke. Nirukanye abadayimoni, arasenga. Ndavuga se Imana ibintu nibiki, ariko njye mfite ubwo mvuga Imana mufashe, Imana ntaseba ngo ngiye kumwara, nti nabyica nigira mwara. Naho birangira Imana yo yarizi ikigiye gukora. Umwana arasenga, ibintu bigenda neza. Hanyuma bahita bavuga ngo bitewe n'uburyo asenze ntabwo wongera kwicara hariya, bamuzana hafi yanjye aricara. Uwo munsi nibwo yafashe mikoro. Hanyuma ngiye kuririmba, urumva ko yahawe mikoro, ntabwo yicaye, Yesu aza turaririmba. Noneho ngiye kwicara ahita ambwira ngo papa, ngo kandi wari uzi ko ndabyica, ngo burya zose ndazizi. Ese wazimenye gute? Ngo burya ngo iyo uri kurepeta mu rugo, iyo uri muziga, ngo nanjye mba ndi kuziga. Ubwo umwana kuva uwo munsi ku mudugudu wa Biryogo ahabwa mikoro, ntabwo yongeye kuyishyira hasi. Ubwo kenshi mu weekend twagiye tujyana mu biterane mu Rwanda, hari paruwasi tutagezemo hano mu Rwanda ni nkeya, dukora ibiterane ari muto, rimwe namusiga abantu batari ko kakana. Ubwo nge mbere bajyaga banyita ngo birasobanuka, bitewe n'indi muntu aririmbaga avuga ngo ibidasobanutse Imana irabisobanura. Noneho uyaje aza turi kuririmba ngo Yesu yishe umwako. Noneho bakajya banga wa papa uririmbana n'akana ke. Noneho navuga nitwa birasobanuka ngo kakana Boringo. Ubwo izina birahindutse, bakajya banga ngo ni papa Boringo. Birahinduka gutyo indirimbo. Noneho ubwo izo twakoze mbere atarimo, bituma noneho ubwo yaratangiye kuririmba, dutangiye gukora izindi tujyanye muri studio. Tutajya kujyana muri studio turaririmba 2013, 2014 turi kumwe, 2015 birakomeza kugeza uyu munsi tuba turi kumwe. Nuko Boringo yaririmbye, uba arimo araririmba, dushima Imana kandi ikomeje kubana natwe. Gusa hari ibyo ababyeyi benshi bajya bibaza, bamwe bakaba bibaza bati ko ibyo nahuye nabyo, bavuga bati ariko se ntari guhata umwana hari impano itamurimo. Ariko hari ijambo Imana igeze imbwira, irambwira ngo kubw'ubushobozi bwawe uyu mwana impamvu muhaye kuririmba, muhaye impano kugira ngo mugeze aho nshaka, kuko wowe ubushobozi bwawe ntaho bwari buzamugeze. Kandi kuko aho bigeze uyu munsi namaze kubona ko kuko Imana yamuhaye kuririmba izi impamvu. Ubwo siwe mwana, nta nubwo bose bameze nk'uyu. Ubwo mbivuze kugira ngo wenda ababyeyi bankurikiranye bamenye ko Imana itoranye ko ishaka. Nanjye ubwanjye ku cyifuzo cyane numvaga bose bakabaye bameze nk'uyu, ariko mukuru we ntameze nk'uyu, wakunda gushushanya. N'abakunda umuziki bawukunda kubera kubona video, bakabukunda kubera bakavuga nkaho ari nk'ishyari, bakavuga ngo natwe ariko twabishobora, ariko wagerageza ukabona impano atari iyawe. Ubwo rero bivuga ngo
ntawagira impungenge cyane kuko Imana ihamagara uko ushaka. Izina Bolingo ni irye wamwitiye? Yes, Bolingo nkunda iringara. Mpamvu mvuze ndarizi uyu namwise Bolingo, ngira n'undi nanone mvuze iringara ndarikunda kuko njye ndaririmbamo, nshobora guhimba indirimbo mu ringara nkayisoza, ndarikunda cyane. Bolingo bisobanuye iki ku bantu badukurikiye batazi iringara? Ku bantu batazi iringara, Bolingo biva ku ijambo riva kuringa, gukunda. Ni nk'uko bavuga rukundo. Bolingo meze neza? Meze neza. Ibintu byo kuririmba se kubera icyo wahisemo kuza kuririmba indirimbo zihimbaza Imana, utiririmba indirimbo zisanzwe? Nuko arizo zimfasha. Zigufasha kugira uteze? Kubaha Imana no mu ishuri nkatsinda. Nese mbwira uri imbere uri kuririmba ukabona abantu bose bafashijwe, nta soni ugira? Naho ngira isoni. Kubera ari impano yanjye nta soni ngira. Nta kantu se wereka kuririmba na papa wawe urakibuka? Ndakibuka. Ibikubuza gusenga Imana ibikubite, ibikubuza amahema Imana ibikubite, Nkubitira igeni Imana, nkubitira igeni Imana, ayiwe nkubitira igeni Imana, nkubitira igeni Imana, ayiwe nkubitira igeni Imana, nkubitira igeni Imana, ayiwe nkubitira igeni Imana, nkubitira igeni Imana, ibisenya imiryango, Imana ibikubite, ubukene bw'akarande, Imana ibikubite, izo ndwara zakuzonze, Imana izikubite. kabisa. Imana zikubite. Igitekerezo cyo kwandika iyo ndirimbo cyari kivuye ku kiniki wari ubonye uravuga ati ibi bintu ndi kubona Imana nibikubite kureho? Njya kwandika iyo ndirimbo natekereje cyane nk'umuntu w'umuteoloji cyari kimwe, noneho wize Bibiliya, ijambo ry'Imana. Natekereje ku mateka y'Abisiraheli, ntekereza ku mbaraga Imana yakoresheje, uburyo Imana iceceka kandi ifite imbaraga zarengera umuntu, ukababara ikureba wowe ukagira ngo ntikureba kandi kureba. Noneho nibuka uburyo Imana yabanye n'Abisiraheli bari mu Egiputa mu buretwa, barababazwa cyane, noneho Farawo akajya bakubita, arabakubita, akajya bakubita, abakoresha uburetwa bakubita cyane, bakubitwa. Noneho Imana igiye kubarengera ihereza Mose inkoni, imuhaye inkoni. Noneho Bibiliya iravuga ngo inkoni yakubise Farawo ikamuvuna ukuboko, ngo nuko ari gusigaye, ngo nako Imana ije kukuvuna. Noneho ntungurwa n'uburyo Bibiliya ivuga ngo Imana irinda ikintu yavuze ku muntu. Ariko nawe urabizi, ariko n'abantu bari kunyumva nabo barabizi ko Imana irinda ijambo. Noneho ngo Imana irinda ijambo yavuze ku muntu, noneho ngo ikaririnda, ngo kandi ngo Bibiliya ivuga ngo Imana ibaza Yeremiya, iramubaza ngo mbese ubonye iki? No mu gitero cya kabiri cyo ndirimbo birimo, iramubaza ngo mbese ubonye iki? Ngo mbonye inkoni y'umurinzi. Imana iramubaza ngo mbese warebye neza? Ngo uko niko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Noneho aho mpita mvuga, niho natangiye kuririmba mvuga ngo Imana ifite inkoni irinda ijambo. Noneho nshaka guhishura uburyo umuntu agira ibintu ahanganye nabyo, imbaraga ze zikarwana ariko zikananirwa, ariko Imana yashyiramo imbaraga zayo. Muri make Imana yashyiramo ukuboko kwayo, yashyiramo inkoni yayo. Nari mvuze ngo Imana ishyiramo inkoni yayo, mutumye afashwa nk'umwigisha. Mbese Imana ishyiramo inkoni yayo. Ubu n'abantu bari kundeba, hari abantu bafite ibintu bahanganye nabyo, binanira abantu, birananirana, ariko Imana iramutse ishyizemo inkoni yayo, intsinzi yaboneka. Uzi ko turi mu gihe cyo kwibuka? Uzi ko hano mu Rwanda Imana hari ibintu Imana yakoze tukavuga ngo iyi ni Imana iturengeye? Ntawe utabi ibingibi, ntawe aho waba uri hose, igihugu waba urimo cyose, hari uburyo Imana yakoze imirimo mu Rwanda. Umuntu akaba yavuga ati aha ni Imana, ifite abo yakoresheje nk'intwari, ifite abo yagiye ikoresha, ariko abo nabo hari aho bagira bakavuga ati ariko yabanye natwe, aho bagiye banyura, aho bakase, aho bazamutse. Ubu hariho muri kino gihugu uti Imana yarahabaye, aho umuntu yari yihishe akavuga ati Imana yarahabaye. Mbese muri make niyo mpamvu naribye mvuga ngo Imana igira ibintu ikubita. Hari ibintu bibangamira umuntu, nkumva Imana yabikubita. Navuzemo mvugamo uburwayi, noneho ngeze inyuma ndirimba muringa, niho naririmbye muringana, ndavuga ngo duhimbaze Imana ngo uyu munsi
ariho navuze ngo nayemberi yawe rero nakumisi inzambe rero nayemberi inkoro rero nayemberi inzambe rero ziwanze tetara birimbisinga fata inkoni urebe ibindushya ako ngako mbese ngo ziwanze tetara birimbisinga fata inkoni urebe ibindushya muri make numva imana mbese nkurikije ibyo umuntu agenda ahanganye nabyo dufite ubuhamya twavuga byinshi. Boringo ni ibiki Imana yagukubitiye wowe nawe ntiwabure ikintu bababwiye Imana ati nkubitira ibintu irabikubita ibikura mu nzira? ibintu Imana yagiye nkubitira narayisabye kugira ngo nzatsinde. Icyo ni ikintu Imana yankubitiye indwara, inkubitiye ibintu byinshi cyane. Gutsinda, reka tugaruke mu gutsinda. Akenshi abantu b'abana binjira mu bintu byo kuririmba, gucuranga, nkunda kuganira nabo, ndaza no gukorana ikiganiro nawe cy'umwihariko tureba impano yawe, ariko nanone tutari twabivugaho byinshi. Mu ishuri biba bimeze bite? Mbona nta kibazo. Imibare ni hatari kweli. Imibare ni igisomo numva cyane. Gitsinda neza? Ndagitsinda. Ubungubu yo iki gihembwe wafashe bireti bimeze neza? Bimeze neza. Washimye Imana se? Washimye Imana. Wishimye ngambwira ikintu wakoze bya ikintu natuye Imana, narayibwiye ati nintsinda, ubu ngiye ikintu nshaka cyane, narayibwiye ati nitsinda icya leta nzagutura gishimye. ubwo ni umuhigo wahise? Ni umuhigo nahize kandi ugomba kuzahigura. Buri ngo wari wasenga ukavuga ati njya mbona wenda papa yiyiriza rimwe na rimwe, reka nanjye mfate be mu gitondo ntarya ngere nimugoroba. Uri wabikora? umunsi umwe wonyine. Ariko byari hatari. Byari hatari. Ntabwo biba byoroshye cyane. Iyi ni Papa Boringo ndetse na Boringo turi kuganira n'abanzi bafite indirimbo zigiye zitandukanye. Indirimbo zanyu mumaze gushyira kuri YouTube cyangwa se mumaze gukora muri studio ni zingahe? Zibahagana he? Abantu bazibona ute badukurikiye? Tugira channel YouTube, abakeneye indirimbo zacu kuzibona kuba wazibona ni Jean Baptiste Boringo TV. Jean Baptiste Boringo TV. Naho ngaho indirimbo zacu ziri. Izo ndirimbo ni zingahe mumaze gushyira, zimaze kugera hose? Harimo izifite amashusho cyangwa zose ziracyari audio? Tumaze gushyira ku mugaragaro video zigeze muri 30. Ariko izindi ntabwo turazikora, dufite n'izindi tutarashyira ko ngifite ama audio menshi. Habonekaho n'ibyigisho, ijambo ry'Imana kundi umuvuga butumwa. Gutyo biraboneka, zirahari. None se nk'ubu kuririmba ntabwo biba byoroshye, mufite umuterankunga cyangwa ni wa muterankunga uri hejuru y'abaterankunga? Uvuze ijambo, umuntu umwe yigeze kumbaza, arambwira ngo impamvu udafite abaterankunga ngo nuko waririmbye ibintu abantu isi idakunda. Icyo gihe yari yumvishe indirimbo ngira yitwa Kirazira, aho naririmbye mvuga ngo kirazira gufata umuco wamaze gucika ahandi, waraciye ibintu mukawutora muwutoza biwacu, ngo bice umuco wacu yemwe kirazira cyane. Ayumvise aravuga ati nk'iyo ngiyo kuko ninde wagutera inkunga uririmba ngo kirazira? Kuko navuzemo ngo kirazira kwiba, kirazira kwica umuntu, kirazira gusambana, kirazira kuroga. Noneho baravuga ati rero ntabwo wabona umuntu ugutera inkunga uririmba gutyo. Noneho ati inkubu yaba uririmbye nk'iy'urukundo ngo urebe. Noneho babimbwira gutyo, ariko ndashima Imana aho bigeze uyu munsi. Wenda hari n'impamvu yatumye tuza twambaye gutya. Ntabwo buri gihe tuba twambaye gutya, ariko kuba tuzi neza ko twari tuje imbere y'abantu badukunda. Wenda urugero, hari umuntu umwe yatubonye kuri kakana bavugaga kamwe, twaririmbye tuvuga ngo Imana ibikubite. Niba yararebye hari ku birenge bya Boringo, hanyuma ahita avuga ngo nshaka kugurira Boringo amasogisi. Wenda bari ari munatwumve, bose umuntu ararebye uko twambaye, noneho abona hakenewe amasogisi. Ati
dukeneye kugurira Bolingo amasogisi. Imana imuha umugisha ubwo Jerry nabyerekana ahubwo cameraman yerekana hasi bare uwo muntu areba waguze amasogisi Imana imuha Ibaze, aravuga ngo nkeneye kugurira Bolingo amasogisi. Ntabwo nzi impamvu yatekereje amasogisi, nuko birangira yohereje amasogisi rwose. Noneho kandi ndabizi Bolingo ari hano afite abantu benshi bamukunda. Nibuka ko tujya no gukorera indirimbo ivuga ngo Imana ibikubite, hari abantu bamwe babigizemo uruhare. Hari abo nge ntazi, nkanajya kubona nk'umuntu haranyandikiye kavuga ati ariko impano yawe twayikunze. Twagiye tugira abantu badushyigikira mu buryo butandukanye, cyane ko Imana nizane n'abandi bintu byaguke ubutumwa mutanga mu ndirimbo bugere ku bantu benshi cyane. Bikunze cyane ko Imana ifite abakozi. Hari ijambo rivuze ngo umuterankunga wahariye. Burya Imana itakoze umuntu ku mutima ntacyo yakora, ariko twahisemo kugira ngo tujye n'iki kiganiro turimo dutanga iyi saha ndi kumwe n'umwana. Ndabizi hari umubyeyi ushobora gukomereka atureba. Iyo ngeze aha ngaha ngira agahinda kuko ndi umuvugabutumwa, nakira ibyifuzo by'umunyamasengesho, nakira ibyifuzo by'abantu benshi. Ubu hari umubyeyi ushobora guhita tubona agakomereka cyane bitewe n'ikintu arwana nacyo, kuba afite abana bamunaniye. Yavuga ati yareba iki kiganiro akumva kimuriye ahantu, kuba yarabuze urubyaro akavuga ati naba n'abandi, ariko uwo nawe ndamuhumuriza kuko niba Imana yarampaye kubyara, ibyo ni ingabire y'Imana, n'Imana ibitanga. Nawe nahumura azabyara. Kandi kuba abana barananiye umuntu, nta mubyeyi wifuza ko abana be bamunanira. Igihe cyose yifuza ko abana bagenda neza, ariko nkurikije Imana yemeye ko Bolingo uyu munsi aba arimo akorera Imana, birashoboka kuba hari uwo byacira urubanza agahita avuga ariko ngewe ungana gutya nkaba ntagira kubaha Imana no gutekereza no guha agaciro umuryango. Ko ngewe kenshi nganira na Bolingo cyangwa se n'abana mbatoza ijambo bita kugira umumaro, kugirira umumaro umuryango, umuntu akagira umumaro igihugu, akagira umumaro itorero. Ko hariho abantu babaho ugasanga ubwo arizirikana ntiyibuke ko ari n'umunyarwanda, akabyibagirwa. Noneho ntiyibuke, mbese ugasanga mu myitwarire ye hari uko yitwara, ugasanga ntatekereje ejo hazaza h'u Rwanda cyangwa se h'itorero, h'ubuzima bwe muri rusange. Ubu ariko ubu naho napfa, mvuze ijambo rikomeye, ubu naho napfa. Ndabizi neza hari ivugabutumwa nashyize hano hanze ryavuga, kandi ntabagendera rimwe. Birashoboka ko na Bolingo ashobora gukomeza uyu murimo. Ntabwo mbivuze nk'umuntu uri kuraga, ariko nzi neza ko abantu bajya bapfa. N'uyu munsi hari abapfuye, ariko dushimye Imana ko hari abihagazeho. Ubu turambuye amaboko tukavuga Imana ishimwe, Imana iri kwicyubahiro. Bigaragara ko Imana iturinda, ibana natwe, ikaturinda abantu bose. Muri kino gihe hariho umuntu twize kuganira mu gihe nk'iki, arambwira ngo kubera icyo usuye, tabwira ngo nahaswe kugusura. Imana imusanga ahantu ari. Arambwira ngo muri kino gihe nkunda kuba njyenyine kubera ibikomere by'amateka y'ibintu byamubayeho. Ubu uyisara abantu bari bonyine, ariko nongeho akantu kuri ako kantu tutari twahava. Ku bantu bakurikira Urugendo TV, Imana ikomeze kubashyigikira cyane, kandi mukomeze gukora umurimo w'Imana muri ibi bihe, musura abantu batorohewe n'ibi bihe turimo, imfubyi, abapfakazi, abantu bafite ibikomere, mubahumurize, mukora umurimo w'Imana muri ubwo buryo, mwegera abo bantu. Hari bamwe na bamwe babikora, ariko nanone buriya ni umurimo w'Imana ukomeye cyane, kwegera abantu bababaye. Ubwo nari mbyongeyeho kubera ko wari uvuze ako kantu k'uburyo wasuye umuntu. Ubwo ku bantu bakurikira Urugendo TV, Imana ibashoboze gusura abo bantu. Noneho tuganiye uwo muntu, nahise mbona neza ko muri kino gihe cyo kwibuka hari abantu baba bakeneye abantu baba hafi. Twaraganiriye neza ambwira ijambo, arambwira ngo nkikubona turimo tuvugana, nubwo nanjye nabyaye, ariko mise nibuka musaza wanjye. Ati mpita numva noneho ngize ihumure ko ntari njyenyine. Bitumye mbivuga ubu ngubu kugira ngo umuntu wese ahantu ari, wasura umwe cyangwa se wagira ubufasha, ariko ubitekereze nk'umuntu ubikoze nk'uri gukorera Imana, ko nabonye ari umurimo mwiza cyane kandi Imana ikunda.
ubwo dushimye Imana n'ubundi ikomeje kujya idufasha muri uwo murimo mwiza w'ivugabutumwa, dutangaza ubuntu Imana igira. Nuko rero twakoze nyine indirimbo tugira nyinshi n'ijambo ry'Imana n'ubuhamya burebure, ariko Imana nidushoboza tuzaburambura bwose. Okay, ntacyo turacyari kumwe muri rwa rugendo, turacyari kumwe mu Rugendo TV. Bolingo, papa yavuze ati nishimwe rikomeye cyane kubyara umwana, wamutoza inzira yo gusenga, yo gukurikira Imana, ukabona umwana ari kuyikurikira. Wowe urashima iki ko wavukiye, uvutse usanga ugisanga wenda umubyeyi wawe ni umusinzi, aracuragura, araroga, biro byose udafite iyo myumvire? Nirihe ishimwe ufite ko ufite umubyeyi wawe ugutoza inzira nziza? Ishimwe mfite nuko Imana yamaye umubyeyi ubaha Imana. Nicyo kintu nashima Imana, kandi akaba ataragura, ahubwo nawe anjyana mu nzira nziza. Ababyeyi se badatoza abana iyi nzira, wababwira iki? Ikintu njyewe ku ruhande rwanjye, tubwira abana mungana nako, hari abana mungana nk'umubyeyi abwira ati jye ku rusengero, ahubwo akigira mu bindi. Umwana ugasanga arananiranye nyine, ntago ashaka gukurikira. Niki cyiza kirimo gukurikira iyi nzira urimo? Ikintu cyiza gukurikira Imana, yaguha umugisha kandi ibintu byose uyisaba ikazabiguha. Umubyeyi niba abwiye umwana tujya gusenga akiyangira, ako nagasuzugura, kandi Imana irabihanirwa. Ubona utaza kuririmba na papa we n'icyo ari kubuhombye? Ariko bamumbye kabisa, ni ibintu byiza. Ibyishimo uba ufite ntabyo wari kuba ufite ubu. Bolingo, turi kugera tugana ku musozo. Ubutumwa bwawe, ubwo nari mbivuze n'ubundi, ubutumwa bwawe ku babyeyi badabasha gufata abana babo ngo batoze inzira nziza, uze no kukomoza muri ibi bihe turimo bijyanye n'amateka yacu. Ese ababyeyi barasabwa iki kugira ngo abana babo bajye bakora bazi amateka y'igihugu cyacu, bamenye aho bavuye, bamenye n'aho bagana? Sawa, iyo uvuze gutyo cyane nko ku mateka yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda, nari nkiri mutoya, ariko u Rwanda nubwo hari abantu bazi uko amateka tugenda tuyiga cyangwa se uko twayigishijwe, hari amakosa amwe yagiye agaragara, aho usanga mu Rwanda tuvuga ko dusenga abakristo hafi ari 90%, ariko nyuma haba amarorerwa ameze kuriya, haba jenoside yakorewe Abatutsi kandi harimo abakristo. Bigaragara nka kiriya gikora kuvuga ngo kumenya ko umuntu ari umunyarwanda. Noho icyo nge nafasha navuga ku babyeyi, nk'umurezi cyangwa se nk'umuntu ufite umwana, wenda mpereye kuri njyewe, nge ngirana ikiganiro n'abana, ariko cyane cyane mfite impungenge z'ejo hazaza. Ntabwo mbivuga kubera ikindi, ndeba impungenge z'ejo hazaza, mvuga ngo reka mbwira abana bamenye, kugira ngo nibura mu kindi gihe runaka bazagira umumaro, kugira ngo amarorerwa yabaye mu Rwanda. Buriya iyo abantu baza gutozwa neza, ababyeyi baratoje abana, ibintu byabaye, jenoside yabaye mu Rwanda ntabwo iba yarabaye, kuko byakozwe n'abari bafite imbaraga. Noneho ubwo bivuga ngo aba bana uyu munsi dufite, abatubyara uyu munsi, aba bari mu mashuri barimo biga, ejo hazaza nibo bazaba ingabo z'igihugu, nibo bazavamo abayobozi b'igihugu. Noneho ubwo muri make, muri iyo miyoborere, umwana yaba atarabyigishijwe, ugategereza ngo azabyigira ku ishuri gusa, byaba bituzuye. Ni byiza ko umwana agirwa inama. Umwana buturuka mu rugo, mu muryango. Ni byiza cyane. Reka ngushimire, tuzongera dufate umwanya tuganire byinshi cyane na Bolingo. Tuzongera umwanya tumuganirize, turebe n'izindi mpano afite. Hari abantu badukurikiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye, cyangwa se bari mu bice bigiye bitandukanye, bari mu Rwanda, bari hirya no hino bose. Hari igihe dukoresha umuntu nka gutya akavuga ngo ariko se ko mutaduhaye nimero ye, wenda dushaka kumuvugisha, twumvisha afite indirimbo nziza, dushaka kumusobanuza byinshi, dushaka kumutera inkunga. Abo bantu bakubona kuyihe nimero? Nimero yanjye ni 0783 07 13 42.
ndayisubiramo 078 3 07 13 ku mazina Hakizimana Jean Baptiste. Byiza cyane, ndashimira umuntu wese wakurikiye ikiganiro, ndashimira Papa Bolingo, Imana imuha Bolingo kandi ikomeze kumukuriza nyine mu buntu bwayo n'impano yaguke igere kure cyane. Ndakomeza guhumuriza abanyarwanda, abantu bose bari mu bihe bitaboroheye bitewe amateka igihugu cyacu cyanyuzemo, mukomeze kwihangana kandi abantu bakurikira Urugendo TV mukomeze namwe mwegera ababaye imfubyi, abapfakazi, abafite ibikomere bigiye bitandukanye, tubegere tubaganirize nk'Urugendo TV. Natwe turabakunda cyane kandi turi kumwe, tukomeza kwifatanya n'abanyarwanda kuri inshuro ya 27 twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Urugendo TV, keep watching.